Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kaskomedia TV na muhungu w'abanyarwanda Jessica mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore. Banyarwanda banyarwanda kazi abatuye muri Asia. At the light, turn right onto West Camelback Road. Ndagara bamwe ko makunda ngabana nabahoza ku mutima. Uyiri wa muhungu w'abanyarwanda Jessica mipango rero. Arabane benshi cyane bakunze kumbwira ngo Jessica wa mipango dukunda inseko yawe ariko nanjye rwose iyo mbibonye ni ibitoto mfite. Mbona ari ibintu byiza cyane. Guys, ndagira ngo kuri uyu munsi wa none mbasobanurire ku mashusho mwabonye ejo bundi yasohotse amashusho ya nyakwigendera Padiri Nahimana Thomas. Uyu mugabo hashize umwaka n'imisaga apfuye apfiriye ahantu bita In 3 miles, turn left onto North 75th Avenue. Uyu mugabo rero akaba yarazize impanuka. Yarimo aragenda n'amaguru akora impanuka igare ryaramukanze ahita agwa mu modoka abarapfuye. So abantu rero bamwe mu bakoranaga na nyakwigendera Padiri Nahimana Thomas baje gufata amashusho yakoze mu mwaka wa 2018 mu bihe bya COVID cyane cya COVID ndemedizuti nyuma gato ya COVID uwitwa nyakwigendera Padiri Nahimana Thomas yakoze video ngo arimo arazamura mu ntera ngo ibigarasha n'ibiteramwe biba hanze aho bakunze kwita ngo mu gihugu cy'ubuhungiro mwokabyaramwe yewe kuva navuka ndetse mama wanjye na papa wanjye bakanjyana ku ishuri maternelle primaire ndetse na secondaire nta hantu nigeze niga ko habaho igihugu cy'ubuhungiro abo ngabo baragihimbye kandi bavuga ko rwose bakigira nyakwigendera uwo ngo Padiri Nahimana Thomas yigeze no gukora ngo passport z'igihugu cy'ubuhungiro ariko kugeza amaginga yangaya nta muntu ndabona ngo wagendeye kuri passport y'igihugu cy'ubuhungiro. Dore ko uwo nyakwigendera Padiri Nahimana Thomas ari nawe muntu w'inkunguzi wabayeho cyane ku isi ari nayo kintu wenda abantu bazajya bahora bamwibukiraho kubera ko niyo nkunguzi yabayeho. Nyakwigendera Padiri Nahimana Thomas yavuze ko ngo atanga cyangwa se agurisha irimbi amadolari 75 ya Amerika akaba ari amadolari akaba ari ama eroni mbari 60 nangahe y'amayero simbizi nabo ndumuvundayi kandi mu byihanganire kuba nabizi. Uyu nyakwigendera Padiri Nahimana Thomas yarazwe udukoryo twinshi. So bamwe rero mubo bakoranye ibigarasha bakoranye byanze no kwerekana umurambo wa Nahimana Thomas bikaba rero byarafasha amashusho yakoze nyuma ya COVID birayazana biravuga ngo ni amashusho y'ubu ngubu. Muramutse mugiye kureba ari amashusho yasohotse ya nyakwigendera Padiri Nahimana Thomas mukagenda mukareba inyuma ye uhita ubibona neza ko ari amashusho yakorewe kuri green screen. Ubwo ababizi ibijyanye na Photoshop cyangwa se ibijyanye na green screen uburyo abantu bashobora kugenda bagahindura video yo mu mwaka wa kangahe bakawugarura ikongera kandi kagaragara nk'ari ubu ngubu ubo barabizi cyane rwose. None se ko bajyaga bavuga ngo nyakwigendera Padiri Nahimana Thomas ntarapfa ngo yanasomye na misa mwigeze mubona asomera misa mu rusengero kumanina ibyo mbabaza yewe nibyo mwagakwiye kunsubiza. Reka nze nongere mbabwira ikindi kintu mwokabyaramwe buriya aba bantu bose bagiye bakorana na nyakwigendera Padiri Nahimana Thomas ni nkunguzi kandi muri bose ibyo bakora barabizi kandi babikora nkana babikora nkana. Ni ukuvuga ngo rero uyu mukino wamaze imyaka n'imyani ko bakina wo gushaka guhindanika abanyarwanda ntago turi stupid. Nago turi stupid ni nayo mpamvu tuzigira tunaborohera na gato. So abantu mwese mwabonye video ya nyakwigendera Padiri Nahimana Thomas ni ya 2018 nyumaho gato ya COVID. Apana kuvuga ngo bya bintu ngo noneho ikigusekeje muri ya video abantu ngo yagendaga ngahereza ngamapeti harimo n'abapfuye bapfiriye mu mashamba ya Kongo. abasirikare yagendaga ahereza ngamapeti harimo n'abapfiriye mu mashamba ya ariko ujye munyumvira we uyu mukino koko uzarangira ryari. Niba umuntu ashobora kuzana video akibagirwa gukata ahantu bavuga umusirikare ngo wahawe ipeti kandi akaba yarapfuye murumva koko nk'abo bantu baba batekereza atari ibintu by'ibihone biri aho ngaho. Njyewe naravuze ntingejeshwa izo mipanga icyogere mu nkoma aho kugira ngo ibihone nk'ibi ngibi nzabyumve ngo mbiteho n'umwanya wanjye mwokabyaramo nabaho ndikiraje. Ntihazagira umuntu ubabeshya ntihazagira umuntu uvuga gute
ira video nyakwigendera Padiri Nahimana Thomas ni ya 2018 nyuma ho gato ya COVID ngayo nguko rero iyi ni Kasuku Media TV ni wa mungu abanyarwanda Jose kwa mpanga icyogere mu nkuba umwami uwo bagore ukore subscribe cyangwa urorere aro care.